Unyishyura guhera ku itariki ya 1 unswera mu mezi 5 maranye nawe. Unyishyure nawe none. Ngaho nyishyura. Ntabwo wanswera gasa. Bazaga iwanjye utaje kunswera. Karampamagaye agaswera kubera ko ari umusekirite. Barashaka ibiryo n'igitugu. Ndamubwira ati ntugomba kugera iwanjye mbere wanswereye, waransweye ntiwanyishyuye toka genda. Ntuzagaruke iwanjye. Ahita abyimba ntabwo ni mu mupira we. Ndabona ngaho nyishyura amafaranga yanjye ndi muzi ubutware. Uwo mupira wawufashemo ingwate. Namereza ibyanjye nawe. Ariko uwo mwaka yamara gutangira yose nta nakumvikana nawe. Niba ataransweye yarasibye. Kubera bazajya no ku ikofi yanjye ntabwo ari umwana nabyaye. Yari sherise cyangwa wenda yari wari waje nagusweraga mu buhe? Nibyo cyangwa kuba yari mu byizi cyangwa nagusweraga mu buhe? Yewe iyo yanswereye mfite mwishyura. Nanyishyuza nanyishyura namukubise. Noneho wangurije mu bijyanye nakugurije unywera cyangwa unarya ibyo ntabwo bindeba. Ubu se mpamagara umuntu twari turi kumwe arahira ko utabuze ngo urashaka ibiryo n'igituba ngo natetse urabizi sikumbwiye kuri telefone. Byagenze bite? Jewe uyu mugabo urumva uyu mugabo yari inshuti yanjye noneho nasambanaga nawe nk'inshuti yakena itonde genda gacececeka ngaho ukumva narazaga mvuye guhiga ngahaha ateka yaza mu rugo akarya nagiwe nanjye yatetse nkarya akandongora nkigendera. Noneho iyo yakenaga nta mafaranga afite yaranguza nkamwe ati gukena gutya ampa amafaranga ya naya nzayakwishyura nayembe nkamuguriza. Ako nkabwa ntaya nayo nkugurije uzayanyishyura. Ndamuguriza ageze aho ngaho bigeze hagati atangira kujya nsebya mu bantu ngo ndinda ikigoryi ngo ndakora nkamuhahira nkamugurira n'inzoga. Ndangije namuhamagaye mu rugo araza ahita avanamo imyenda ya barafuridazi. Ndabana ntabwo nswera si cyo kintu nguhamagariye, icara mbanze mvugane nawe. Arangije arambwira ngo sunyime igituba, ngo sunyime igituba. Ndabana ntacyo ndi buguhe kuko si cyo nguhamagare nta nubwo uyu munsi uri bundongore. Ndavuga ni kubera ukuntu wirirwa unsebya ngo nindaye ikigoryi, yenda uzongera kunswera n'umunsi umwe. Arangije arambwira ati rero turi inshuti sinzagucaho ngo ndeke kugusuhuza ariko urambabaje. None ejo yampamagaye iwe mu rugo arambwira ati ngwino ndebe mu rugo tuvugane. Ndazamuka njyayo, ngezeyo ndinjira arafunga arambwira ati banza umpe igituba. Ndavuga nti se nicyo umpamagariye? Arafashe arandongora ndamwihorera. Ndangije mpita mfata uno mupira ndawambara anyereka ngo ipataro ntoya ngo itamukwira ngo yendaga kuzama ngo nubwo ngo namwanze ariko ngo yari kuzayima. Ndamubwira nti none se narakwanze naba nkwanga nkabanje kukwitaba umpamagaye. Ahita ayimanura ku mugozi arayimanura yambara. Ngo bafate imyambaro bahita arambwira uretse nawe turaguha umwanya nta kibazo. Ngwereka nawe baraguha umwanya. Arangije arafunguye yarandutse nawe nabana igenda ikigoryi ati n'ubundi bari kuvuga ko nindaye ikigoryi nabana inda nigendeye. Arambwira ati garuka hano ku buriri nkubwire. Nabana singaruka kuri ubwo buriri kandi ndi ikigoryi. Ndafungura ndasohoka ndigendera. Ngeze imbere ndamuhamagara ndi mu rugo nicaye ku ntebe. Ndavuga ubu nageze mu rugo utamaye 6,000 uyu mupira ntawo nzagusubiza. Ipantaro ngo yari yayimaye ngo ntimukwira ariko nayishaka ndanayimusubiza kuko ntabwo andusha ibyinshi. Naje ndamubwira ati 600 byanjye uzabime mbone kuguha umupira kuko ntuzongera kunjya mu maguru. Ku kintu kimurakaje arampamagaye sinzi aho yarara. Arambwira nti sheri niko nabonye uva guhahanga wampaye ibiryo n'igituba. Ndamubwira nti toka gaswere ntabwo uzongera kundongora ntuzagaruke n'iwanjye. Arangije ndamukupa arongera arampamagara ndamukupa arampamagara ndamukupa guma mu nzu. Ukumva sohotse nje nyira nigendeye mu byanjye ndatambitse ngeze haza nyirukaho ahita afata ngo ajye kungura umupira. Ndabana ngaho noneho nyishyura ngo ibyawe ufite noneho umupira yawuguhaye ejo nawujyanye ejo ejo mu masaha ya saa 8 kandi yabigiye naguhamagara nese ntabwo twavuganye. Yarawuguhaye mwagiye mureka ubutekamutwe. Ese basi twemere ko muri 6000, sibyo? Reka tubyemere. Uyu mupira ugura angahe? Ese ipantaro yajyanye igura angahe? Ese tega amatwi. Wenda tuvugishe ukuri, wenda njyewe hari igihe ndi kubeshya, wenda hari igihe ndi kubeshya. Dore kuntu bimeze. Ejo ku manywa yaje kundeba mu rugo bari banahiriwe bose. Ahageze ubundi njyewe yajyaga ashaka kuza kundeba mu rugo, ndabyanga, ndamubwira ati rero mu rugo barabyanze, ntago baba bashaka umuntu uza mu rugo ahantu nkodesha. Arambwira ati none se ubundi niba wowe tugendana ubundi ukaba wumva ko tutagendana mu nzira cyangwa nagera aho uba, ubundi ibyo ngibyo bimaze iki kandi tufite ibyo dupanga. Ejo nibwo yaje aza mu rugo. Amaze kuza mu rugo turaganira, ntitwaherukanaga pe, nari naniviriye mu ntara mu cyumweru cyari gishize. Arangije arambwira ati ariko ubundi ko ndi kubona iyi myenda nasize hano yiyongereye bimeze gute? Ati none se ubona najya naguka ubundi. Nibwo yarebye uyu mupira yari yawubonye ku ifoto, kuri iyi foto iri muri telefone iyi ngiyi. Arambwira ati ariko wa mupira ko ntari kuwubona. Ndamubwira ati uri aho ngaho, ariko arawambara nk'uwigera, anawambariyeho imbere indi myenda. Umusubiza ngo uri aho ngaho wowe wari uri he? Kandi ndi kubera ko twari turi mu rugo mu rugo iwanjye mu nzu, urumve erega yari inshuti yanjye, urumve wari uri iwanjye mu nzu, urumve arawureba arawambara arawigera. Arangije afata ipantaro yari iri aho nayo nshyashya ayishyiramo nk'uri kwigera. Nibwo yazanye iki amagambo ngo ngewe ngo kubera ko hari umukobwa babanaga mu gipangu uherutse gushaka, aravuga ngo ariko ngo ejo bundi ngo wararize ngo iriya ndaya ngo yarashatse ngo wazayigize umugore. Ndavuga tuzi ko wagoryamye, ngo ngewe naragorye, uru ni ikigoryi. None se uvuga ngo ngewe ngo nababariye ngo narababaye ngo indaya yarashatse, ko wagoryamye ngewe naheru iyo ndaya mbonana nayo hehe? Kubizi ko maranye iminsi umushyitsi, navaga aha tujya guhaha tugaruka utaragoryamye, avuga ibyo bintu utari ikigoryi. Nari niryamiye ahagaze nyine ari kwigera imyenda. Wakubeshya ava ko ari nicyo twari twakoze nge nawe. Yahise asohoka, ngewe ngira ngo ari kunyinisha kubera ko yambaye imyenda anayambariye imbere. Niba wenda mugira ngo ndabeshya, mumubaza ati iwe hari imyenda yawe ihari? Urumve wenda ari ibintu ari niyo namuhaye, wenda ari na gift wenda na manka sheri wanjye narayimuhaye, yavuga ati nasize n'imyenda iwanjye yarambayeho gutya, abatukanyita ikigoryi. Ahita asohoka gutya ngira ngo ari gukina. Haciye nk'iminota 5, urabona kuva ahangaha agera ahangaha arampamagara kuri telefone. Ndamubwira ati, arambwira ati ubu tuvugana nanagiye ariko sinanagaruka. None se imyenda yanjye uyijyana? Ati ni nayo gusubiza amere ko ndi igiswera mama tunda maturu wandiye wanayabara wa muswera nyoko wakiwe. Ndamubwira ati ubundi kugira ngo nanakwemeze, ati ngiye ndi kumwe na Mushina Diane ubu sisi baraha wabahamagara. Ndamubwira ati koko se koko uri seri? Ati ubu tuvugana ndi na Mushina Diane, ati biki n'ibiki. Ndituriza mu kanya twahuriye hariya. Namwe none se mwana bimeze bite? Ati ni ibiki? Namwe none se, ndamubwira ati none se bimeze bite? Wangiriye ibyanjye nyine bikagira. Ati reka bunu ngewe nuzanagaruka n'iwanjye, ati kuko wahita untwara wa mupira. Ati nana wambaye esipura mbonye. Ati arambwira ati uyu mupira ariko ko nigeze mubona, atabwo wigeze wambara kureba. Urumva hari n'umuntu hano twari turi kumwe, urumva hari n'umuntu hano twari turi kumwe turi gutambuka, ati sipuri wigeze wambara akureba? Ndamubwira ati njya mu cyaro ni unyogosha, yaranyogosha. Urumva oya nta deni ry'amafaranga mufite, njye se namufitiye ideni nkamufatira, nabamufatiye namufatiye 6,000 byanjye namushize. Jewe dore n'ikintu namukoreye pe, namubwiye ati urumve yamugurizaga turi kumwe ari kunywerayo. Jewe nanamubwiye ati jewe niba namuhamagaye ndamubwira ati Urumva muyobo, njyewe ntanamubwira uretse gatoya, njyewe ntanamubwiye ati niba wenda uriya mupira wawe ukunze, fata indi myenda yanjye uyishyirire kwa mushi, uyishyire muri amvirope, noneho nze nyifate ugumane uwo mupira. Aranutse biragira. Dore uyu muntu namba kuri telefone, reka mwereke wenda gishaje, sibyo? Uretse mwereke ikimenyetso gishaje, sibyo? Sindahangaha ngiye kubabwira umuntu utarahangaha. Nyine hari igihe bari kugira ngo ngiye kubabwira umuntu utarahangaha. Hariya hari uriya mugabo ukora hariya kwa mushi bita Muco, mugende mumubaze ngo Adamu yakubwiye ngo iki? Umubaze uko byenda, ariko ibi biba erega nahaye umuntu imfunguzo ngo agende. Yaba ari wowe wonyine urabupera ngo usweranira n'umucanga ari kubaka nyine, ari kubaka kumva ngo amaturo agasura mupira nawe wawuswerera wowe. Erega ntabwo ari uno mupira, yamanuka n'ipantaro, wabibonye bya yamanuka n'ipantaro, afitiye umupira wundi wa 5, n'imipira y'inuze 21, 21 umuntu yakora 21. Yani sinamuhamagaye ahari 21 umuntu sinamuhamagaye ahari. Uraruburana byemere. Hariya erega nahaye umuntu urufunguzo ngo agende abizane, nuko abo ngabo bahita namufatiye hariya, aba batuye imyenda ahereza umuntu uguma mu rufunguzo ati genda unzanire ipantaro, urufunguzo rwe nyine yari abihaye umuntu ngo agende abizane. Arabizi ko amafaranga yandimo. We banza utume uyu muntu. Uyu muntu rero ngiye yiza kungora namezi 6000 byanjye muhereze iwe mfite. Hari ikibazo. No hamagara musirikare wewe. Oya hamagara uwo musirikare. Nayo mafaranga. Oh, siwemera ko musirikare yo mafaranga. Itwanya arabizi ko ndimo amafaranga. 6000. 600. None se bitwaye iki? Nyine hari wese yemera. Hoya nabyemera musirikare ndamu. Ayo mafaranga ni inyandiko. Sagiye guhamagara musirikare se. Igihamya cyemeza ko ibintu. Imwe n'ibyo nawe. None se kutanze imfunguzo uwo muntu uhaye imfunguzo. Mwese muzajya mukora umuntu najya ajya mu kibazo mujye murara mubwire ko namwe wazana n'umusanzu tukakubaho. Mureke ibintu by'amarangamutima. Ushobora kugendera ku marangamutima ugasanga uhohoteye umuntu nawe ejo byakubaho. Natumva rata icyo nkwibariza njyewe rata bro. Ubundi ikibazo gihari ni ikihe kinumva banga umwenda. Dore ubundi ibi ngibi aba bose bari kuvuga ntibanazi uko bimeze. Njye n'ikintu kinambabaje, njyewe nari nanamwihoreye, urumve uyu pe yari asanzwe ari inshuti yanjye n'ubundi birumvikana, urumve yari asanzwe ari inshuti yanjye, ariko noneho ejo umunsi w'ejo yaje mu rugo, urumve aza mu rugo, none se amaboko yanjye oya nta dene murimo, njye nta n'ikintu namuha, urumve nta dene namuha, urumve ari amafaranga murimo wenda, niyo yaba akubeshyira yamubikure mu bantu. Mubeshyera ngo bimarire iki? Mubeshyera ngo byene mubeshyera ngo bimarire iki? Uyu nguyu arabona yanjye akamaramo ajya kunsebya ngo ndinda ikigoryi ngo ndateka ngo akarya ngo nkamugurira inzoga akanywa. Ye namubwiye nawe ni narabikuguriye, ariko we nubwo warya ka gihumbi ntabwo we wamaramo. Nyine koko umuntu wese araza kubwira ntabwo wanjya ngo umaremo nubwo wananze, ariko nyiciro yanjye ntabwo wayihinduye ibyo wariye. Jama nukuri nushaka umwihorere ugende. Urumva bro, ngiye murimwe amafaranga koko nta nubwo nakwirirwa nza aha ngaha. Kubera iki telefone sahise ayikura? Urumve nimba ngo ndashaka ngo mbirye n'igito. Ese kuzirana ni ibiki byo ngibyo ngo barabasha? Wicare rero kuko wibona. Ugende ujye kumpa ibyanjye. Wowe mu muhanda Ugende ujye kumpa ibyanjye. Uranjyana he? Ugende ujye kumpa ibyanjye. Uranjyana he? Ushaka tugende mu rugo. Winsunika njye. Tugende mu rugo ujye kumpa ibyanjye. Wowe winsunika. Ngayijyane tugende ujye kumpa ibyanjye. Ese mfite ibiki byawe wanyiciye ayanjye ariko Wajya ukajya Ukunda kurya kumpa iby'ubusa. Ariko umuntu ahaye urufunguzo waduhaye izo mfunguzo tukajya kwirebera ibyago. Mani Uhereze nyirazo. Nurumuhe nunarumbe mane nawe. Amagambo y'abantu nimba urufunguzo arutanze ajye kureba imyenda n'ubundi wabaye iciro ry'umugani hano fata imyenda yawe. Niyo mpamvu imyenda yanjye ntabwo yayirengana hano, ntabwo yancika. Biriya byari ibintu by'ibanga. Ari he? Naze hano nimba Umusirikare ngo nikize abantu naze hano ujye ugabanya screen. Ari he? Naze hano. Umusirikare ngo nikize abantu. Ni Jado singuriya uriya. Ari he? Umva se bari gutanga uwo mugabo. Uwo musirikare ni uwo. Simbizi singumuvuga. Nta muntu ushobora kurongora utarashyira amafaranga ye kuri telefone ye. Ntiwamurongora utarashyira amafaranga kuri Urikofesha ngo umurongora ari ntabwo umupira wawe. Aho mukurira hose ntawe ntabwo umupira wawe. Nta ndayo ushobora kurongora utagejeje amafaranga kuri telefone.